Kongiye kubasuhuza bakunzi ba Smart TV nuko twabibamenyesheje ko mu biganiro byacu harimo uburezi imibereho ya muntu ubwenge bwe akurate atera imbere gute mu bijyanye n'ubwenge uyu munsi tugiye kubagezaho umwana imyaka itatu yiwe uzi kuvuga imivugo indimi zose tubahaye umwanya I wake up in the morning, I say my prayer, I wash my face, I brush my teeth, I take a cup of tea, I carry my bag, I say goodbye to mommy, I say goodbye to daddy, and I am to school.